Ni ibihe bintu 8 abakire bagura abakene batajya bagura? Ubundi itandukaniro ry'abakire n'abakene si amafaranga, ahubwo ni imitungo batunze. Abakire baragura ndetse bagatunga imitungo. Abari ku rwego ruciriritse bafata amadeni bakeka ko bari kugura imitungo. Naho abakene bo icyo baba bafite gusa ni ibibasaba amafaranga, expenses. None hangiye kukubwira ubwoko bw'imitungo 8 abakire bagura bakayitunga bakayigira iyabo. Ntabwo ngiye gusobanura imitungo nk'uko abiga icungamutungo babisobanura, ahubwo ndabikubwira mu buryo abakire babisobanura. Icyambere, umutungo wa mbere abakire bafite abakene badafite ni business. Abakire bakora business naho abakene bo bakorera abandi. Abakire benshi baba bafite business imwe cyangwa nyinshi bakora cyangwa bashoyemo amafaranga. Abakene icyo baba bishingikirijeho ni akazi. Bahembwa nyuma y'igihe runaka bamaze bakora, bashobora guhembwa nyuma y'ukwezi cyangwa mu bundi buryo. Ntushobora gukira ugihembwa nyuma y'igihe runaka. Yego niko biri, ntushobora gukira ugihembwa umushahara cyangwa bubyizi. Kubera ko ntabwo gukora cyane cyangwa byinshi byongera ingano y'umushahara wawe. Ariko iyo ufite business, uko akazi kiyongera n'inyungu iriyongera. Muri business niho uba ushobora kongera cyangwa kwagura ibyo ufite kugira ngo ugurishe byinshi. Muri business ushobora kugura igihe cy'abantu, impano zabo, umutungo wabo, amafaranga yabo, ubwenge bwabo n'ubumenyi bwabo. Atari uko bakunze, ahubwo ari ukugira ngo wubake ikintu gikomeye gishobora kugufasha kubaka inzozi zawe. Hano urwego rw'imyinjirize yawe y'amafaranga ntabwo ruba rugishingiye ku masaha umara mu kazi, ahubwo uba ushobora kugenda wagura imikorere yawe ugakoresha abandi bantu. Ukava ku gukoresha umuntu umwe ukagera ku 10, ukagera ku 100 cyangwa se 500. Ukaba wakubaka business ikomeye ishobora kugira ikibazo isoko ryose rigahungabana. Niyo mpamvu abakire aho guhembwa umushahara batabitekerejeho kabiri, bahitamo gukora business. Umutungo wa kabiri abakire bagura abakene batajya bagura ni imodoka zihenze. Birumvikana abantu benshi bagura imodoka kugira ngo zibafashe muri transport, ariko abakire bamwe na bamwe bazigura mu rwego rwo kwishimisha. Kubera ko bashimishwa no kuzitunga, kuzireba cyangwa kuzitwara. Iyo imodoka ihenze yitabwaho mu buryo bwihariye, yaba kuyitwara, kuyitaho cyangwa kuyikanika. Hari n'abakire bagura imodoka zihenze kugira ngo bazazigurishe ku giciro kiri hejuru y'icyo baziguzeho. Umutungo wa gatatu abakire bagura abakene batajya bagura ni imitungo itimukanwa. Ni ibintu bizwi cyane ko abakire benshi bashora amamiliyoni menshi mu mitungo itimukanwa nk'amazu yo kubamo cyangwa imiturirwa y'ubucuruzi, amapartema, ibiro, amahoteli, amazu akodeshwa, ibibanza, imirima ndetse n'ibindi. Abakire benshi bashora amafaranga muri iyi mitungo kubera ko amabanki ndetse n'ibindi bigo by'ishoramari kugira ngo bibagurize amafaranga menshi, nuko bigendera ku mitungo itimukanwa bafite. Abakire bazigamira irindi shoramari rishya, abari ku rwego ruciriritse bazigamira ibihe bibi bizaza, naho abakene bo nta nubwo bazigama. Dore formule uko iteye. Iyo umukire yinjije amafaranga abanza gukuraho ayo kuzigama, yarangiza agahita akuramo igishoro cy'irindi shoramari rishya, ahasigaye akaba ariyo akoresha ibindi. Abari ku rwego ruciriritse bo iyo binjije amafaranga bakuramo ayo kwizigama, ahasigaye bakayakoresha ibindi, bakazakora irindi shoramari rishya mu yasigaye. Ubwo iyo adasigaye urabyumva nyine nta shoramari rikorwa. Abakene bo amafaranga yose binjije bayakoresha mu bindi. Abakire bo amafaranga yabo bakayabika mu buryo bw'imitungo itimukanwa. Umutungo wa kane abakire bagura abakene batajya bagura ni ubugeni n'ibintu bya kera.
Kugura ibikoresho by'ubugeni n'ibikoresho bya kera si abakire bose uzasanga babikora. Gusa nanone uzasanga ari abakire benshi mu mazu yabo harimo amatablo n'indi mitako y'ubugeni ihenze. Hari bamwe uzasanga hari ibikoresho runaka bafite bibitse amateka akomeye, babifite iwabo cyangwa muri business. Umutungo wa gatanu abakire bagura abakene batajya bagura ni imitungo yo mu mpapuro. Iyo tuvuze imitungo yo mu mpapuro, ahanini twumva impapuro mpeshamwenda. Abakire benshi bakunze gushora amafaranga menshi mu mpapuro mpeshamwenda kubera ko zitajya zipfa guta agaciro, ahubwo agaciro kazo kariyongera uko zimara igihe kirekire. Imitungo yo mu mpapuro kandi biroroshye cyane kuyihinduramo amafaranga mu gihe gito. Mu gihe umutungo utimukanwa bigutwara igihe kugira ngo uvunjwemo amafaranga ugereranije n'umutungo wo mu mpapuro, kubera ko umutungo wo mu mpapuro kuwugurisha biroroshye. Umutungo wa gatandatu abakire bagura abakene batajya bagura ni izina. Abakire benshi bashora amafaranga menshi mu kubaka izina, ryaba izina ry'ibicuruzwa byabo, izina rya business yabo, copyright n'ibindi. Izina ni ikintu gikomeye muri business ku buryo izina ry'igicuruzwa riba rirusha agaciro igicuruzwa cyo ubwacyo. Nk'urugero, gereranya Coca-Cola nk'igicuruzwa cyangwa ikinyobwa kiri mu icupa rya Coca-Cola na Coca-Cola nk'izina. Mu Rwanda icupa rya Coca-Cola rito ntiryarenza amafaranga 1,000. Naho hagize nk'indi kampani ishaka kugura Coca-Cola nk'izina, byayisaba amamiliyari n'amamiliyari y'amadolari y'Amerika. Niyo mpamvu abakire bashora amafaranga menshi mu kubaka izina. Umutungo wa karindwi abakire bagura abakene batajya bagura ni amabuye y'agaciro. Hano nimvuga amabuye y'agaciro wumve nka zahabu, umuringa cyangwa ifeza n'ibindi. Abakire bakunze kugura amabuye y'agaciro kubera ko nubwo amafaranga yata agaciro, ariko amabuye y'agaciro iteka agaciro kayo kagenda kazamuka. Wibuke ko no mu mateka berekana ko amabuye y'agaciro yakoreshwaga nk'amafaranga mu myaka myinshi ishize. Umutungo wa 8 abakire bajya bagura abakene batajya bagura ni imbaga y'abantu, audience. Abakire bashora amafaranga menshi kugira ngo bireherezeho imbaga y'abantu benshi cyangwa bafate attention y'abantu. Ni ikintu kigaragarira buri wese ko muri iyi minsi amarangamutima y'abantu nabwo ari ubwoko bw'amafaranga muri iyi si ikataje mu iterambere. Umuntu ufite ubushobozi bwo gukurura amarangamutima cyangwa attention y'abantu benshi, cyangwa umuntu ufite abantu benshi bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga, biramworohera kugira icyo abagurishaho. Nk'umuntu ukora business, kugira audience nini uba ufite umutungo ukomeye kubera ko uko abantu baba benshi niko no kwiyongera kwabo byihuta cyane. Nubwo abantu benshi batarasobanukirwa n'uburyo abantu ari umutungo ukomeye cyane, bigatuma badafata abakiriya babo neza, ariko iyo ufite abantu benshi uba ufite amafaranga menshi. Uko ugira amafaranga menshi muri business ni nako inyungu yiyongera. Uko inyungu yiyongera ni nako ubukire bwiyongera. Uwo akaba ari umutungo umuntu wese ukora ubucuruzi yifuza kugira. Ndizera ko waryohewe n'iyi video. Ndagusaba gukora subscribe. Hari igitekerezo cyangwa inama mwatugira mwayidusangiza muri comment. Ngendi Ishimwe Joseph, dusubira ubutaha.